Ndabasuhuje mwese, mugubwe neza, amahoro y'Imana abane namwe. Ndagarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nitwa Musabimana Fortune, ndi umudamu ushima Imana. Mumeze neza, muguwe neza, mugira amahoro y'Imana. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, ariko reka tubanze dusenge Imana, Imana idushoboze. Uwiteka, turagushimiye kuri mu ruhande rwacu, dushimye ko ari wowe uvuga kandi ukavugira muri twe. Ijambo ryawe nirigira ububasha n'ubushobozi mu mitima y'abaryumva. Ijambo ryawe nirihumurize imitima idahumurijwe kandi nirikomeze amavi asukuma. Umwuka Wera w'Imana navugire muri twe, dufashe mira imbaraga zose z'umwijima, dutesheje agaciro imbaraga z'abarozi, imbaraga zose zikorera mu kirere, izo mu nyanja, izizenguruka isi, tuzifashe mpiri twizeye izina ry'Uwiteka. Duhamagaye imbaraga zishoboye byose ngo zikorane natwe muri iki cyigisho. Dusenze dushima, twizeye ko ubikoze mu izina rya Yesu, amen. Nzanye intego ivuga ngo Uwiteka aje guhoza abarira. Uwiteka aje guhoza abarira. Haleluya! Ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Hari abantu benshi bamaze igihe basenga, hari abantu benshi bamaze igihe barira, ariko humura, Yesu ahoza abarira, Uwiteka ahoza abarira. Munyemerere dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 31, turasoma imirongo nk'itatu yonyine, turahera ku murongo wa 9. Haranditse ngo: "Bazaza barira, kandi nzabayobora mbamaze agahinda. Nzabanyuza ku migezi y'amazi mu nzira igororotse batazasitaramo, kuko mbereye Isiraheli umubyeyi, nawe Efurayimu akaba ari imfura yanjye. Nimwumve ijambo ry'Uwiteka, mwa mahanga mwe, muryamamaze mu birwa biri kure, muti: Uwatatanije Isiraheli niwe uzabakoraniriza hamwe, akabaragira nk'umwungeri uragira umukumbi we. Amen, amen, haleluya, haleluya." Imana yongeye kwibuka ubwoko bwayo bwa Isiraheli, yongera kubagarura urukundo, yongera kubasezeranya isezerano ryiza. Iravuga ngo: "Bazaza barira, ariko nanjye nzabamara agahinda. Bazaza bafite intimba, bazaza bihebye, ariko nanjye akazi nzabakorera nzabamara izo ntimba." Haleluya! Imana ishimwe cyane, isezeranye isezerano ryiza. Iravuga ati: "Ubwoko bwanjye, nubwo bazaza bafite intimba, bafite ibibaremereye, bafite imitwaro, nzayibaruhura." Rero Yesu mu ijambo yavuze, yaravuze ngo: "Abarushye n'abaremerewe mwese muze munsange, ndabaruhura." Haleluya! Umva akamaro ko kwizera Imana. Imana yacu ni Imana iruhura, Imana yacu ni Imana itanga ihumure, ni Imana iguha amahoro, ni Imana ikunezeza. Ntabwo uko wayije imbere ariko usubirayo. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Abari kunyumva, abamaze kwakira Yesu, abamaze gukizwa, murabizi, muri abagabo bo kubihamya. Yesu amara intimba, Yesu araguhumuriza kandi n'ibikomere akabyomora. Haleluya, haleluya! Havugira mu buhanuzi Yeremiya ngo: "Ubwoko bwanjye bizaza burira, kandi nzabayobora mbamaze agahinda." Imana itugire neza. Hari ugeze kutwigisha ngo uduhinda twose ni uduhinda. Kandi uduhinda turatandukanye. Umuntu wese aba afite akagahondesho, umuntu wese aba afite nyine iki cyangwa umwe ashobora kugeragezwa n'ubukene, undi akageragezwa n'uko ahubwo atagishoboye no kubirya, undi akageragezwa n'abana yibyariye, undi akageragezwa n'abaturanyi. Buri wese afite icyo kigeragezo, kandi mu isi yose, ubu bihugu byose, buri gihugu cyose gifite ibyacyo by'igeragezo. Bafite zazo ntambara, hari abari kurasana n'amasasu, hari aho imiriro iri kwaka. Buri wese afite ibibazo, ariko hari Uwiteka urimo uduhumuriza, uvuga ngo: "Bazaza barira, nanjye nzabamara agahinda." Haleluya, haleluya! Abakozi b'Imana, nta yindi yawe kumara agahinda. Nta yindi mana wabona yakumara ako gahinda ukamarana igihe, nta n'uwo wakabwira, ufite ibibazo byinshi. Ariko Yesu numwegera, harakubera igisubizo, harakubera ibyiringiro. Ijambo ry'Imana ariko ritubwiye ngo bazaza barira, haleluya, nanjye nzabamara agahinda. Uwiteka kumara ako gahinda. Abantu benshi bafite uduhinda, abantu benshi barababaye, barara barira, ariko nimuhumure. Warara urira, ariko bugacya ukanezerwa, ukishima. Imana ishimwe. Yeremiya rero ahanura ubwoko bwa Isiraheli, arababwira ko Imana izabanyuza ku migezi y'amazi, ngo ni inzira igororotse aho batazasitara, ngo kuko Uwiteka abereye Isiraheli umubyeyi. Wabuze umubyeyi? Umubyeyi arahari. Uwiteka yiteguye kukubera umubyeyi. Uramwemerera? Nzababera umubyeyi. Reka dukuremo Isiraheli, ushyiremo izina ryawe, reka nshyiremo iryanjye rya Forutine. Uwiteka ambereye umubyeyi. Uwiteka akubera umubyeyi wowe, akubera umubyeyi. Wabuze umubyeyi, wumva ibyawe byararangiye, urumva byaracitse, ariko dufite Imana, haleluya. Tuyizamurire amaboko, haleluya, haleluya. Uwiteka yiteguye kutubera umubyeyi, Uwiteka yiteguye kutubera umubyeyi, haleluya. Ngo nzabera Isiraheli umubyeyi, ngo na Efurayimu akaba ari n'imfura yanjye, haleluya. Ariko uzi kwitwa umwana w'Imana ukuntu biryoha? Uzi kwitwa imfura y'Imana? Uzi kuba inkoramutima y'Imana? Wakwemereye Uwiteka, wakwemereye Imana, Imana ikagushyira mu bana, Imana ikakwishimira. Dore haravuga ngo azakumara agahinda, azakumara intimba. Iyo ntimba uyimaranye igihe ntubyara, ariko Imana itanga urubyaro. Hari ubuhamya bwinshi wagiye ubona, hari abo wabonye bamaze imyaka 10 irenga batabyara, ariko Imana ibaha abana. Humura, nawe Imana iraje imuguhe. Urabyizeye? Hari abatari gushaka. Ejo numvise abasore babaza umukuru w'igihugu ko gushaka bigoye, byabayobeye. Ariko reka mbagire inama: niyegera Uwiteka, ugaca bugufi, ugashaka umutambyi akagusengera, ukizera, Imana ibasha kubaka urugo irukuye mu busa, ikakubakira. Uwiteka azaguha amahoro. Nta handi amahoro ari, amahoro meza atangwa na Yesu. Hari akarimbo twajyaga turirimba kera, ubwo ni kera hanjye, nawe ufite kera hawe, bavuga ngo aya mahoro, amahoro meza tangwa na Yesu, ntituyakura mu kabari, oya, ntituyakura mu bapfumu, oya. Aya mahoro, amahoro meza tangwa na Yesu, haleluya, haleluya. Amahoro ntabwo uzajya mu bapfumu ngo bayaguhe, ntabwo uzajya mu kabari ngo uvuge ngo urasinzira kuko wanyweye. Reka reka, Imana itugirire neza. Amahoro ari kwa Yesu. Ijambo ryiza ryakire, riravuga ngo nzaza mbamare intimba. Uwiteka yiteguye kukumara umubabaro, Uwiteka yiteguye kukurengera. Mbese uramwemereye? Ndaguhamagaye, ndakugiriye inama, kugiriye inama nshuti yanjye, kugiriye inama wa musore we, kugiriye inama wa mukobwa we, kugiriye inama wa mubyeyi we mugenzi wanjye, kugiriye inama wa mugabo we. Nta handi amahoro ari mu rugo. Niba wabuze amahoro, nimuhamagare Imana, yiteguye kubaha amahoro. Mu muryango, kugira ngo ubone amahoro, abana baguheshe amahoro, nawe uheshe abandi amahoro, ni uko uba ufite Imana. Nimwakire Yesu mu mutima wanyu. Ngo ateze amaboko, ngo nimuze abarushye n'abaremerewe mwese, mbaruhure. Niko Yesu atubwira. Twakire neza ijambo ry'Imana, mugubwe neza, nimugire amahoro y'Imana. Reka mbaririmbire akaririmbo nkunda cyane kavuga ngo amahoro y'Imana. Turaririmba amahoro, turayahumeka, nimuyakire namwe ni meza. Turaririmba amahoro, turayahumeka, nimuyakire namwe ni meza. Simbaha nk'uko ab'isi batanga, ntibishoboka. Ndagira ngo imitima yanyu ntihagarare. Amahoro mbasigiye nagume muri mwe, nimugire ayo mahoro. Turavuga iby'urukundo, nibyo tubwiriza, ni inshingano ikomeye y'Umwami. Turavuga iby'urukundo, nibyo tubwiriza, ni inshingano ikomeye y'Umwami. Simbaha nk'uko ab'isi batanga, ntibishoboka. Ndagira ngo imitima yanyu ntihagarare, amahoro mbasigiye nagume muri mwe, nimugire ayo mahoro. Mwakire amahoro y'Imana. Shalomu, shalomu, amen.